makumyabiri na karindwi nako ni ingingo 26 igika cya mbere y'itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda nk'uko ryavuguruwe kugeza ubu iragira iti amategeko y'u Rwanda nta mugabo wemewe kugira abagore babiri cyangwa batatu cyangwa bane nta na mugore wemerewe kugira abagabo benshi umugabo wemerewe kugira umugore umwe w'isezerano n'umugore akagira umugabo umwe nyine bivuze ngo wewe mugabo nta wundi mugore wemerewe kubonana nawe ni wemerewe guhari ku mugore wawe nawe mugore nuko bimeze muri iyo nyigo 26 igika cyawo cya gatatu ikagira ishingirwa ry'umugore n'umugabo bakoze ku bushake bwabo ko ariyo ryonyine ryemewe aya masezerano mugiye gusinya yo kubana karamata ni amasezerano mudasinya ku gahato ubundi ni amasezerano umuntu asinya ku bushake bwe abyemeye bivuye ku mutima we muranyumva neza nta gahato n'akamwe karimo niyo mpamvu utaza kumva bikeneye cyangwa yumva bigoye imiryango irakinguye azi gusoka yigenge kuko nta masezerano yawe nta masezerano akomoka ku bushake bwa birumvikana neza ubaje gusezerana harushobora kuba yaje gushingirwa atabyemera duhere kuri weho hari agato bagushizeho weho madamu bagushize agahato nta gahato tugire vuba ntabwo weho dusezeranya umuntu ufite imyaka y'ubukure umuntu ufite imyaka 21 nuko ari umuntu ufite igihe cyo gutekereza cyo gufatira umwanzuro n'icyemezo birumvikana neza kwemezana bintu bikana kwamusana no kubana n'undi muntu iteka ryose ubuziraherezo kabisa ugomba kubanza ukabitekerezaho ukumva ko icyo cyemezo cyifatiye mufite inshingano rero abenshi musanzwe mubana uko zubakwa murakuzi n'uburenganzira bw'abana muzi ko bugomba gutangwa abana bagomba kurya abana bagomba kwambara abana bagomba kuvurwa iyo barwaye abana bagomba kwiga abana bwa burenganzira bw'abagomba bose bya minimu bahaba bafite bikora neza zira nshingano rero ntabwo zireba umugore gusa ntabwo zireba umugabo gusa ingingo 27 igika cya kabiri itegeko nshinga ivuga ko ababyeyi bafite inshingano n'uburenganzira byo kurera abana babo byo gutanga ibitunga urugo ntabwo bitanga umugabo gusa ntabwo bitanga umugore gusa ahubwo bigomba gutanga umugabo n'iki n'umugore umwe mufatanyije kugira ngo ibyo abana bifuza babibone koko kandi babibonera igihe kandi babibona ibishitse bikwiye umwana ntabura umwambaro rwose namara guca akenge azakura ajye kuyishakira mu bundi buryo budasobanutse bumugira ikirara bumugira icyoma umwana w'umukobwa ntabura amavuta se na nyina birirwa ari umuhana ntacyo bakora birirwa mu bigage n'ahandi nimbura mukoro abana bazajya mu buraya bakure utuvuta kibi ikibazo kubera bwa burenganzira atahawe akiri umwana kubera ko atajyanye mu ishuri kubera ko atahawe uburere kubera ko ata n'ibindi niyo mpamvu mugomba kumva ko mufite izo nshingano kandi mukazishyira mu bikorwa birumvikana neza kuko umwana iyo atabonye uburere kiri umwana iyo atitaweho n'ababyeyi ngo ahabwe affection maternelle rwose kiba ikibazo ingingo 27 y'itegeko ry'umuryango ibivuga neza itwereka ukuntu umugore ari umusemburo w'iterambere ry'umuryango itwereka ukuntu iterambere ry'umuryango iyo rigizwemo uruhare n'umugore wa muryango ugera ku iterambere ku buryo bwihuse ariko iyo umugore agize ntibindeba bakumva ko ntacyo bimaze rwose umuryango wegera ukadindira ugapfa
turi mu kinyarwanda tuvuga ko umugore ari umutima w'urugo kandi umutima w'umuntu akamaro kawo ugiranye n'umutima uri mu umutima w'umuntu umutima w'umuntu uvuye mu muntu agira gute ntabwo abakiro bayapfuye rero umugore nawe mu muryango yabaye icyo ntazi iyo yigize ntibindeba iyo mpfu mu muryango uragenda ugafugashira abagore muranyumva neza muranyumva neza umugore ni inkingi ya mwamba y'umuryango uzarebe umugabe yapfakaye kabone iyo bajya yaragize ku rwego rukomeye rw'iterambere riragenda rigakushumuka rikamanuka rikika hasi kuko habuze mu nyirarwo aragenda akazana n'undi mugore akajya mu bana abanyakwigendera kavuye umutekano mucyo kabura amakimbirane akaza abantu bamwe bakajya kubanyira mu bandi kubanyira kora abandi kwa bande ibintu bigashira yatinze gushaka undi mugore agaterekanira abana banjye n'ubundi abakobwa n'abandi bagore barayarya abantu n'ibindi ugasanga umuryango ukintu ugashira ariko umugabo yitabye Imana mu by'ukuri agasiga umugore muzima agasiga wa mugore n'abana musiga abana bazima umugore agira ikibazo gito gusa cy'ubupfakazi wa mwaka wa mbere kundi yari umugore muzima ntabwo gukora abana bagakura bakareba bakabaho rero abagore mugomba kumva ko muri inkingi ikomeye mu muryango wanyu abanyarwanda barimo hano murabizi neza reba cya cyangombwa cy'umutungo wawe kabone niba mutarasezerana nawe niba mwarakiyandikishijeho cyane se ko umugabo agifite uburenganzira 50% n'umugore 50%. Ubwo n'urugero umuntu narimba hari uburenganzira n'ibindi. Rero iyo nshaka kubabwira ni iki ahangaha. Baca umugani mu kinyarwanda ngo nta mutwe umwe wigira inama nzima ahubwo wigira inama yo kugira gute yo gusara. Yewe nta n'inkingi imwe igera inzu. Muranyumva neza. Yewe ni nayo mpamvu akubemera Imana ni nayo mpamvu Imana yaremye Eva Imana kurema Eva yabonye ko utari ngombwa ko Adamu aba wenyine ntacyo ari kwimarira wenyine birumvikana ntacyo ari kwimarira wenyine nta nama yari kwigira wenyine n'impamvu Imana yamuremeye umufasha ntabwo ari umufasha waje mu gikubo umuboyi we cyangwa umugaragu we cyangwa iki yaje kugira ngo buzuzanye bafatanye bajye inama mu bikorwa byose bakagumye ko bagira gute bakora niyo mpamvu mugabo uri hano ugomba kujya inama n'umugabo wawe nawe mugabo niyo mpamvu ugomba kujya icyo ugiye gukora cyose ugomba kugisha umugabo wawe umugore wawe inama nujya kugurisha isambu cyangwa kuyigura kandi abo bahoze hanze bamwe bajya kutubajya udusambu nujya kugurisha isambu yawe cyangwa kuyigura cyangwa kugurisha itungo runaka cyangwa hari amafaranga aboretse runaka uzicare n'umugore wawe shiri dukore iki aya mafaranga tuyakoresha iki ko dufite ubukene bukaze mu rugo muri iyi mitungo ni iki twakora kugira ngo dukemure ikibazo cyugarije umuryango kandi abajya inama Imana igira ite ikindi mugomba gukundana umugabo urakunda umugore we umugabo we yasiri kuko umugabo we yakunda umugore we ntabwo akumutima ashaka gutanga itungo urugo ntashobora kumukurikira ntashobora kumukubita n'ibindi rero nimubana gukundana mukabana mujya inama mu byemezo byose mukabana mufata gutanga itungo urugo mu by'ukuri nta kizatuma umuryango wawe utagira gute birumvikana neza ikindi mufite umutungo runaka hari n'abazawugira hari uburyo ucungwamo hari uburyo bwivanga mu mutungo rusange hari ivanga mu mutungo w'umwana n'ivangura mu mutungo w'umusesu ivanga mu mutungo rusange ni amasezerano abashingiranwa bagenda bumvikana gushyira hamwe umutungo wabo wose ibyimukanwa n'ibitimukanwa ndetse n'imyenda yabo yose aya masezerano rero
umugabo azana umutungo we wose afite n'umugore akazana umutungo we afite cyangwa niba hari utawufite byose mukabivanga mukabigiraho uburenganzira bungana. Hanzana kuri wa mutungo wanjye wose ariyo masezerano y'ivanga n'umutungo rusange. Nta masezerano y'ivanga n'umutungo w'umuhahano, nta masezerano abashingiraga kuba bumvikana gushyira hamwe ibyo buri wese yazanye igihe cy'ishyingirwa. Igihe cy'ishyingirwa ushobora kuba ufite n'eshanu ugafite ebyiri, igihe cy'ishyingirwa rero umwe agafata kikagenza n'imwe n'undi akazana imwe zikaba ebyiri. Iyo izo ebyiri muhereyeho n'izindi muzagira n'amakamyo muzatunga n'amazu muzubaka iyo mitungo muyigiraho uburenganzira bungane, yayindi mwasigaje umuntu akagiraho uburenganzira bwe bwite. Ariko ayo masezerano cyane cyane tubashishikariza abantu bapfushije abagore cyangwa bapfushije abagabo bagasigirwa abana, tubashikariza gusezerana ayo masezerano kugira ngo iyo mitungo izabe iy'abana ba nyakwigendera kugira ngo amakimbirane ntapfe. Muranyumva neza? Uburyo bwa gatatu ni uburyo bw'ivangura mutungo risesuye. Ivangura mutungo risesuye, kuvangura iyo ni amasezerano ameza ate? Ni amasezerano abashakanye bumvikana gufata neza urugo rwabo, ariko buri wese akagumana uburenganzira bwo kukinoza umutungo we bwite no kuwucunga no kubyaza umusaruro. Mubana k'umugabo n'umugore mwembi mukaba mufite za nshingano zo gutanga ibitunga urugo, umwana niba arwaye bakaba fagitire y'ibihumbi ijana, umwe arishyura 50 n'undi 50. Urumva neza? Niba bagomba kujya ku ishuri Minerva ari miliyoni, umwe aratanga 500 undi 500.